kutizerana bagatangira gucekana bijyana abagome abana tukaburana mu rugo tugatangira gusiga ibintu byinshi bigahagarara abatari bato bakabatakariza ubuzima rero mureke duharanire amahoro kuko ni meza cyane rero mureke duharanire amahoro kuko ni meza cyane Mongera kandi barabamuhugure mushyiraho barabaha kandi babishyiraho barabaha Rwanda kuko rwabaye rwiza cyane kuko rwabaye rwiza cyane Rwanda hajemo imihanda Rwanda hajemo amashanyarazi Rwanda hajemo amazi meza cyane Rwanda tukiwe ibishanga kuko hari iterambere kuko hari iterambere ahubwo tunywa amazi meza asukuye cyane Rwanda tugicana amatoroshi tugicana amatatuwani tugicana amatoroshi tugicana amatatuwani tugicana imbingo Rwanda tukigenda mu muhira dukandagira mu byondo tukigenda mu mihanda y'ibitaka amavumba turenga Rwanda byose twashimira perezida Kagame ko we wagize uruhare muri ibyo byose byakozwe mu Rwanda byose twashimira perezida Kagame ko we wagize uruhare muri ibyo byose byakozwe mu Rwanda Nabaye abahanzi ryarize nigire hino abahanzi baritangiye bundi mu kwa kane ubuhanzi bwanyu se mukomora hehe mukomora ku babyeyi cyangwa ni urukundo imiziki irahanze ko mwa indirimbo zayo ziganjemo se igihugu mukunda igihugu cyane mukunda ninde mukunda cyane mwamubwira iki nabazababona nk'abanyarwanda muri rusange biba dushyiriyeho ari byiza cyane sawa sawa abantu babakunda mwababwira iki abazababona abo twababwira bagakomeza bakadushyigikira wowe bakwita nde Akayezu Obama inde Akayezu Obama wiga mu wa kangahe wa gatanu wowe Lance Christian yiga mu wa gatanu wiga ku kihe kigo se Jessica Kagarama Yes Kagarama okay muvi ndimwe se mukaba muri abahanzi okay sawa rero murakoze Imana ibamugisha abakunzi ba Good Face uyu munsi twabazaniye abahanzi bakomeye bumva umuriro abahanzi rero nta bandi ni abana bato cyane ariko bakunda igihugu bakunda perezida wa repubulika y'u Rwanda dore rero mwababonye uzashaka kubafasha nomero yanyu ni kangahe nomero yanyu ni 078 30 39 4 6 4 4 ni kangahe 073 ngira ngo nomero zabo mwazumvishe uzumva ashoboye kubafasha muzabagerezeho inkunga yabo. Shalom.